سرابة باس ديديو. Tele Bobo TV. Yes, rekano nyangu suze wadawe makudukulichana anu kuli Sele Bobo TV. Nje muri kuvugana nawe ni Sele Papa. Esemye butse gukora subscribe hano kuri Sele Bobo TV. Ndamutara ikora mwikore mukore comment kandi mukagukora na share. All right, ndabakunda cyane. Kunda cyane. Kunda cyane. Kumu tima muri kumutima. All right. Ewa nyenda wizi yuko dukundana na ame murabizi mani turakundana sivya si dukundana turakundana ariko nubwo ari wa mwana nkunda cyane wa undi iyi wa undi na postinze cyaje muri ba bandi benshi ni we dukundana ariko namwe ewana muza namwe dukundana turakundana cyane. Yes, uyu munsi ndagira ngo tugende tugani hari ikintu bita ari ikintu usanga abantu benshi barashyize imbere cyane muri iki gihe. Icyo kintu kirakunzwe cyane, ikintu bita amafaranga. Ese buriya amafaranga ubundi mwarimu yarye ku mafaranga? Ubundi hari igihe umuntu avuga ifaranga ariko ataranarihe kinyongo yumve, ngewe buriya ku ifaranga nariyeho numva ni wanene, buriya niyo ndimo ngenda mba numva meze neza nk'umuntu wariye ku ifaranga. Nagira rero nanjye nze mbereka uburyo ushobora gukoresha ukabona ukaba wagira ifaranga. Burya iyo ushaka kugira ngo utunge amafaranga, mbere na mbere urabanza ukarwanya ikintu bita ubunebwe, ugakora cyane, ugakora utitaye kuba guseka cyangwa se kuba guca intege. Kandi burya biba byiza iyo ugiye gushaka amafaranga ukagenda ufite udushya twinshi. Niba hariya bakoraga ibiraha birimo ibitunguru, wowe ukaza ubakorera ibiraha noneho biherekejwe n'isosi cyangwa se bifite icyayi, umuntu ukavuga uti ngewe nugura ibiraha by'igihumbi uhita unywa n'icyayi, niba ari mukari wateguye neza cyangwa se ari icyayi cy'amata ukavuga uti ngewe umuntu uzajya arya ibiraha by'igihumbi nzajya mwongereraho icyayi cyo kubimanuza. Bonavuze mu tuntu tworoheje ukavuga uti niba igirigeze kuri 200 ngewe igenda ritangira ry'itanu, n'ubundi ushobora kuba riranguye kuri 80 n'ubundi ritangiye ry'itanu naguhomba. Murumva ko rero ayo ni amabanga yo gukora business, wowe ugenda uri difera n'abandi ugakora ibitandukanye n'abandi wowe ugashyiramo ikinyuranyo. Nibwo buryo bwiza bwo kuba business yawe uko yazamuka, kandi burya ngo serivisi nziza iba ari mugenzi w'Imana. Niyo mpamvu rero burya niba ucuruza ukaba uri umucuruzi, niba umukiriya wawe aje kukugurira ikintu ushobora no kwiyongeza, niba wari uri muri butike ukamuhereza nakubwiye ngo ma isukari ma umugati ukabifata neza amara kubifunga muri envelope ugasohoka muri butike ukamuherekeza. Iyo umurengeje ku muryango ukamugeza imbere gakeya warangiza ukamuhereza ka envelope ke agakomeza, burya sigara kwiga aravuga ati umuntu atanga keya ejo n'ejo bundi niwe ngomba kujya mahira akakugeza no mu nshuti ze ugasanga nawe ubaye umunyemari. Kuko icya mbere uba ufite ikize, ikindi nanone burya nushaka gukora business ugomba kwirinda kwibagirwa guhora ikintu cyawe cyose kiri ku murongo. Niba mu mutwe wawe uzi ko ukunda kwibagirwa, fata akantu uzajya wandikamo ibintu byakozwe umunsi, ugire agenda uri kodingamo bya bintu byawe byakozwe. Birya rero bizakurinda kuba business yawe yakwangirika kuko ibintu byawe byose icyo gihe bizajya biba biri ku murongo. Yes, ibyo ni ikindi nanone rero burya wirinda kuba wazajya ujya mu madeni, burya kwirirwa ujya mu madeni mato mato birya bintu nabyo bitera igihombo. Nta kigenda in the bed no love no no love in your heart no ola in your heart no ola in your heart in your heart in your heart in your heart no ola in your heart no yukunda kumbo kunda gafalanga katujabutsu lagenda lola
So rero urumva yuko ikintu cyo kwirinda madeni cyo kizagufasha kugira ngo business yawe yunguke nawe yaguke izamuke nawe urye kubicera nkuko nabandi babiri urana muntu uvuka afite amafaranga mu ntoki So courage rero mu byo mukora Imana igiba hafi kandi ibongerere ubwenge ibongerere na capital kugira ngo mubashe gukora business neza buri wese ukora ngenda mushima yaba ubanning yaba ucuruza injugu yaba ucuruza gataro muhumure bizaza kandi nizera ko araho muzagera Imana igikomeza ibibafashemo Gafalanga katu jabo tsula jenda no love no love kiyo kunzu bukunze ntujye utatile gihango kandi wala lalo tsula jenda no love no love abashimira kandi mukagukora subscribe mukore comment kandi mukagukora na shyange mwavuganaga nawe ni cele popo ndabakunda cyane ikiganiro cyo tuzajya tuganira mba ngira ngo mbahe sample ya mbere kugira ngo nze mbategurira ikiganiro kiza gukurikiraho Hati no pola in your heart.